ese muntu w'Imana we wabaye muri ubu buzima ubona igitsura cy'Uwiteka kizakuvaho ryari? Ese urabona udakeneye Yesu Kristo? Mbese urabona udakeneye imbabazi ze? Mbese urabona udakeneye ubuntu bwe? Mbese urabona udakeneye kwihana ndetse ukanatura imbere y'iteraniro igihe bizakunda, ndetse ukanaturira imbere y'Imana, ukanaturira abantu wahemukiye ubashyira muri ibyo abantu, ukihana ibyaha byawe nk'uko n'ubundi ukeneye kwihana? Mbese urabona bitakureba? Turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Turanezerewe cyane kubw'uyu mwanya mwiza dufite wo kongera kuganira ku ijambo ry'Imana. Tumaze igihe tugenda tuganira ku byigisho bitandukanye, mbese tugeze mu gihe gikomeye cyane gisoza amateka y'isi, kandi tukaba dusabwa kugira ngo tube maso cyane, tubere maso ubugingo bwacu kugira ngo tazimira muri kino gihe. Muri icyigisho tugiye kuganira ni icyigisho gikomeye kivuga cyane cyane ku bijyanye n'impuzamadini. Ni icyigisho kivuga ku bijyanye n'impuzamadini, ni icyigisho kibivugaho, kibisobanura mu buryo bukomeye cyane. Rero ni ikintu umuntu wese akwiye gutekerezaho, kandi ngira ngo buri muntu wese ahugukire acyumve neza ku murongo wabyo. Tugiye kwiga icyigisho gifite umutwe uvuga ngo impuzamadini kumanga igana mu nyenga. Impuzamadini kumanga igana mu nyenga. Rero muri kino cyigisho turaza kwibaza ibibazo byinshi, ariko tushobora kwibaza ngo mbese inkubiri y'impuzamadini tubona yaba yarahanuwe kera? Icyo ni ikibazo wenda abantu bashobora kwibazaho. Ese impuzamadini hari aho yaba yarahanuwe? Niba ariko bimeze, ese bimeze gute? Ariko igisubizo turaza gusanga ko ari yego. Ibyo rero biratangaje cyane kuba byarahanuwe, ariko tukaba tubona birimo bigenda bisohora ijambo ku ijambo ndetse n'umurongo ku murongo. Turaza kubivugaho, kandi nubwo bimeze gutyo birababaje cyane kubona abantu benshi, abantu b'Imana bari mu madini agiye atandukanye, batazi umutego wihishe mu kintu cyitwa impuzamadini, ku mpamvu z'uko rimwe na rimwe usanga n'abayobozi babo bataragiye bamenya amakuru kuri ibyo bintu. Ni ukubyumva gusa ngo impuzamadini yego, ni ugusenga, ohereza korari, ni ubumwe muri Kirisito, abantu bakagenda babyumva gutyo, ariko nta makuru ahari, nta makuru ahagije abantu bafite. N'abayobozi benshi usanga batazi iby'icyo kintu, hanyuma ugasanga barabyirukankamo gusa batazi aho biri kwerekeza. Ariko ahantu berekeza, ahantu byerekeza turaza kubibona neza, turaza kureba ko atari heza. Imana y'amahoro rero ibane natwe kugira ngo muri kino cyigisho bize kugenda neza kandi bisobanukire buri muntu wese. Mbere y'uko dukomeza, ndagira ngo twongere twicishe bugufi mu mitima yacu, hanyuma dusenga Imana. Data wa twese mwiza uri mu ijuru, umubyeyi udukunda, turagushimye, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Muri iki gitondo tugushimiye yuko wabanye natwe, tugushimiye yuko wadufashije, tugushimiye ko witaye ku bugingo bwacu. Warakoze kutuzirikana Mana, waratuzirikanye cyane kugira ngo tutarimbukira mu byaha byacu. Waratuzirikanye cyane, wohereza ijambo ryawe mu buryo bwuzuye kugira ngo tubashe gukizwa, kugira ngo tubashe gucungurwa. Mwami Imana, turagushimye cyane. Tugushimiye igitambo cy'ikaruvari watanze kugira ngo umunyabyaha abashe gukizwa, kugira ngo umunyabyaha abashe kubona ubugingo. Kandi tugushimiye yuko washyizeho uburyo bwiza bwo kwiga ijambo nk'uku nguku, uburyo bw'ibwirizabutumwa washyizeho Mwami. Turakwinginze cyane ngo ubwo ijambo ryawe rikomeza kugera mu mitima yacu, kandi ijwi ryawe rikararika imitima yacu, uduhe kumvira ijwi rya Mwuka Wera. Ngwino tubane muri kino cyigisho, umuntu wese ugikurikiye umuhe umugisha kandi umugirire neza, umuhe kugira ngo abashe gukomezwa, kandi utaratangira urugendo abashe kurutangira neza, kandi yihute cyane kuko igihe kigeze kure cyane. Kandi Mwami, uwatangiye urugendo akaba ari mu nzira, umushoboze, udushoboze gukomera muri kino gihe gisoza amateka y'isi, kandi uzaduhe kugera mu bwami bwawe amahoro tutaguye isari. Tukwambaje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amena. Murakoze cyane rero, ngira ngo n'ubundi nkuko nabivugaga turashimira Imana cyane
kubera ko nubwo tubona impuzamadini ikomeje gukomera cyane, hari abantu, hari itorero Imana yari yarahishuriye mbere yaho ibyo bintu bitaraba, ku buryo biri kuza bitaritunguye. Kandi nta gushidikanya iryo ni itorero ry'Abadiventisi umunsi wa karindwi, ibintu byagiye bihanurwa mu buryo busobanutse kandi butomoye, bigenda bisobanuka neza. Rero iyi mpuzamadini ni ikintu Satani agiye kwifashisha mu buryo bukomeye cyane kugira ngo asohoze imigambi ya Antikristo. Rero turashimira Imana cyane ko yaduhishuriye ibi byose, ikaduhishurira amanyanga Satani azakora mu minsi iheruka, akaduhishurira uburyo impuzamadini izakorwa n'ikizabigamije, n'uburyo ari izifashishwa bikomeye mu buryo bwo kurwanya Imana ndetse no kurwanya Kristo, kandi no guteza imbaraga Antikristo nk'uko ibyahanuwe bibivuga. Rero Imana ihabwa icyubahiro cyane, kandi byashoboka yuko we wumvise ugiye kumva no magambo bwaba ari ubwa mbere wumvise ibijyanye n'iby'impuzamadini, cyangwa se wenda ukaba wumvise n'ibijyanye n'ubuhanuzi bwabwo akaba ari ubwa mbere, cyangwa se wumvise n'iby'Imana wenda muri rusange akaba ari ubwa mbere, byanashoboka. Ariko icyo nagira ngo ngusaba ni ukugira ngo mu gihe ukurikirana bino bintu wumve neza ko icyo Imana cyane ishaka ni uko wegurira ubugingo bwawe Yesu Kristo muri bino bihe biheruka cyane. Kandi ubwo bizagusaba ko nk'uko turi bubibone mu cyigisho ugendera kure ibikorwa by'impuzamadini mu buryo ubwo ari bwo bwose, kandi kubera ko icyo bigamije nta kindi ni ugupfobya Imana no gupfobya amategeko yayo mu buryo bukomeye cyane. Uwiteka rero abane namwe. Ese ubundi ko uyu ari umuburo ukomeye turi guha ibijyanye n'impuzamadini, kuko iyo iri kugaragaza uvuga ngo impuzamadini ariko iri ku manga ikomeye cyane, ni ukuvuga ngo n'impuzamadini nta nubwo mu gushingwa kwayo ishingiwe ahantu hafatika hagize horoheje, ahubwo iri ku manga kandi igana mu nyenga, mu kuzimu. Rero mbese umuburo ukomeye cyane urareba abantu bameze gute? Urareba abantu bose, ni umuburo ureba abantu bose, abakomeye n'aboroheje, abayobozi mu nzego za leta, abayobozi b'amadini, abaganga, abarimu n'abarezi bo mu nzego zose, abanyeshuri, abacuruzi, abahinzi n'abandi bikorera ku giti cyabo, n'abandi bantu bose hatitawe ku madini barimo cyangwa se ku myizerere yabo iyo ari yo yose. Uyu muburo ni umuburo ureba abantu bose kandi ni umuburo ukomeye cyane. Ndagira ngo uyu muburo tuwurebe mu buryo bukomeye cyane, kandi ni umuburo ureba buri muntu wese. Iyo turambuye mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 14 umurongo wa 9 kugeza 12 ndetse n'icya 18 umurongo wa 1 kugeza 8, tuhasanga umuburo ukomeye cyane. Reka dusome Ibyahishuwe 14 umurongo wa 9 kugeza 12. Haranditse ngo, marayika wundi wa gatatu akurikiraho avuga ijwi rirenga ati, umuntu naramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa ku kiganza. Uwo ni uzanywa ku nzoga ariyo mujinya w'Imana, yiteguye idafunguyemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo, kandi azababazwa n'umuriro n'amazuku imbere y'abamarayika bera n'imbere y'Umwana w'Intama. Umwotsi wo kubabazwa kwabo ucumba iteka ryose, ntibaruhuka ku manywa na nijoro abaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, umuntu wese ushyirwaho ikimenyetso cy'izina ryayo. Ndetse hepfo baranavuze ngo aha niho kwihangana kw'abera kuri, bitondera amategeko y'Imana kandi bakagira kwizera nk'ukwa Yesu. Rero uyu ni umuburo ukomeye cyane, umuburo ukomeye cyane. Iyo bavuze ngo umuntu naramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, ubwo harimo inyamaswa ni kimwe, kabiri igishushanyo cyayo ni icya kabiri, gatatu noneho agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga cyangwa mu kiganza. Hanyuma noneho bahise bavuga ngo uwo ni uzanywa ku nzoga y'umujinya w'Imana. Ndashaka kugira ngo mbabwire inshuti zanjye, niba Bibiliya ubwayo iri kugaragaza ngo uwo ni uzanywa ku nzoga y'umujinya w'Imana, bikaba bigaragara ko Imana iri kubigaragaza nk'umujinya ukomeye cyane. Imana ikavuga ngo ni inzoga y'umujinya w'Imana idafunguyemo amazi. Iki ni ikintu gikomeye cyane, kandi ngo yari iteguwe idafunguyemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo. Noneho kandi ngo azabazwa n'umuriro n'amazuku imbere y'abamarayika bera n'imbere y'Umwana w'Intama, ndetse ngo umwotsi wo kubabazwa kwabo ucumbeka iteka ryose. Abo ntibaruka ku manywa na nijoro abaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, umuntu wese ushyirwaho ikimenyetso cy'izina ryayo. Rero urumva ko ni ikintu gikomeye cyane
niba Imana ivuga yuko hazabaho kunywa ku nzoga y'umujinya w'Imana ku muntu uzakorerwa biriya bintu, biragaragara ko ari ikintu gikomeye cyane. Ubusanzwe ntabwo tumenyereye imvugo y'Imana ivuga gutya ku bijyanye n'umujinya wayo. Tuzi ko ari Imana itinda kurakara, nkuko ijambo ry'Imana ribivuga. Uwiteka arivuga, aca imbere ye arivuga ati Uwiteka Imana y'ibambe n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi, ntabwo yihutira kurakara, ntiyihutira kugira gute. Ni ukuvuga ngo n'Uwiteka ni Imana itinda kurakara, ni Imana itinda kurakara. Ariko iyo ikoresheje imvugo ivuga ngo noneho uyu niwe uzanywa ku nzoga y'umujinya w'Imana yiteguwe idafunguwemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo, urumva ko iki ni ikintu gikomeye cyane. Iki ni ikintu gikomeye cyane kandi abantu bagomba kwitondera. Noneho ikongeraho ngo azabazwa n'umuriro n'amazuku. Urumva ni ikintu gikomeye cyane abantu bagomba kwitondera. Mbese uyu mubura abantu baramutse batawitondeye, mbese bakwitondera iki? Ibyahishwe 18 umurongo wa 10 naho hari amagambo y'umuburo akomeye cyane numva twafatanya gusoma. Ibyahishwe 18 umurongo wa 10 naho hari amagambo akomeye cyane y'umuburo numva twafatanya gusoma. Haranditse ngo iby'irimuka rya Babuloni cyangwa se irimuka rya Babuloni, hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye, isi imurikirwa n'ubwiza bwe. Arangura ijwi rirenga ati iraguye iraguye Babuloni ikomeye, ihindutse icumbi ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa. Kuko amahanga yose yanyoye inzoga ari zo ry'ubusambanyi bw'uwo mudugudu, kandi abami bo mu isi bagasambana nawo, n'abatunzi bo mu isi bagatungishwa n'ubwinshi bw'ubutunzi bwawo no kudamarara. Numva ijwi rivugira mu ijuru riti bwoko bwanjye nimusohokemo kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo, mwe guhabwa no ku byago byawo, kuko ibyaha byawo byarundanijwe bikagera mu ijuru, kandi Imana yibutse gukiranirwa kwawo. Muwiture ibihwanye n'ibyo wabagiriye, kandi muwusagirizeho kabiri ibikwiriye n'ibyo wakoze. Mu gikombe wafunguriragamo mubufunguriremo kabiri, nkuko yihimbazaga ukidamararira ukishima ibyishimo bibi. Muba ariko muwuha kubabazwa agashinyaguro no kuboroga, kuko wibwira uti nzicara ndi umugabekazi sindi umupfakazi. Nicyo gituma nta gahinda nzagira na hato. Kubw'ibyo ibyago byawo byose bizaza ku munsi umwe, urupfu n'umuborogo n'inzara, kandi uzatwika ukongoke, kuko umwami Imana iwuciriye witeka ari y'imbaraga. Uyu ni umuburo ukomeye cyane tugomba kwitaho kandi tugaha agaciro bwoko bw'Imana. Rero tugarutse ku isomo twabanjirijeho hano ngo mu ntara y'inyamaswa n'igishushanyo cyayo agashyirwaho ikimenyetso cyawo mu ruhanga cyangwa mu kiganza. Ese ibi bisobanura iki? Bisobanura iki dukoresheje ijambo ry'Imana? Ndagira ngo buri muntu wese abyiteho. Ndagira ngo tubanze turebe, kugira ngo tubanze kumva neza inyamaswa, tuze kumva igishushanyo cy'inyamaswa, tuze kumenya ikimenyetso cy'inyamaswa. Ndashaka ko tubanza kureba ikimenyetso cy'inyamaswa icyo ari cyo. Ese ubundi no nyamaswa ivugwa ahangaha ni iyihe? Kuko hari inyamaswa, hari igishushanyo cyayo, hari ikimenyetso cyayo, ibyo bintu byose uko nguko bimeze. Ndagira ngo mbanze mbibutse neza mbere yuko ninjira muri iki, yuko ibyahishuwe igice cya 13 harimo inyamaswa ebyiri. Igice cya 13 harimo inyamaswa ebyiri. Inyamaswa ya mbere nkuko bivugwa uhereye ku murongo wa mbere ngo ngihagarara ku musenyi wo ku nyanja, ngiye kubona mbona inyamaswa ivuye mu nyanja ifite amahembe 10 n'imitwe 7. Ku mahembe hari ibisigo 10, ntago bisobanura cyane. Bavuze iyi nyamaswa yari ifite amahembe 10 ikagira n'imitwe 7, ariko ngo umwe mu mitwe yayo wasaga n'uwakomeretse uruguma rwica, ariko uruguma rwayo ngo rwaje gukira. Hanyuma rero ngo ikintu cyabayeho kubera gukira k'urwo ruguma, ngo baramya icyo kiyoka kuko cyahaye iyo nyamaswa ubutware bwacyo. Baramya n'iyo nyamaswa bati ninde uhwanye n'iyi nyamaswa kandi ninde ubasha kuyirwanya. Noneho baze kuvuga ngo ihabwa akanwa kavuga ibikomeye n'ibyo gutuka Imana, ihabwa no kurama ngo imara amezi 42, ibumburira akanwa kayo gutuka Imana no gutuka izina ryayo n'ihema ryayo n'ababa mu ijuru. Ihabwa kurwanya abera no kubanesha, ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanzwe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Ufite ugutwi y'ukumva niyumve. Rero
ahangaha tubonye ibijyanye n'ino nyamaswa ya mbere iri mu Byahishuwe 13, kandi niba wayibonye urabona ko ni sisiteme ifitanye isano n'iby'iyobokamana, kubera ko baravuze ngo ituka imana ndetse ifite imitwe 7. ndagira ngo mbibutse neza, iyo usomye ubusobanuro neza bw'iyi mitwe 7 hariya igitabo ukareba mu wenda hasi ku busobanuro muri Bibiliya ntagatifu mu gice cya 13, yo irasobanura neza, bahita bavuga ngo iyi nyamaswa iri kuvugwa ahangaha ni umurwa wa Roma, ndetse bahita bavuga ngo ndetse n'imitwe 7 ngo ni imisozi 7 Roma yubatseho, rero ngo cyangwa abami 7. urumva rero barabisobanura neza. Ndetse no mu Byahishuwe igice cya 17 umurongo ubwo basobanuraga uriya mugore ngo wicaye ku gikoko cy'imitwe 7, barasobanuye hasi baravuga ngo uyu maraya ukomeye ngo ihabara ry'icyamamare ngo ni umurwa wa Roma, ngo kubera ko iyo mirwa yombi yatoteje umuryango w'Imana, kandi noneho ngo imitwe 7 ngo ni imisozi 7 Roma yubatseho, cyangwa se abami 7. urumva neza, ni ukuvuga ngo na Bibiliya ntagatifu ubwayo ispecifyinga neza yuko uyu mugore uri kuvugwa ahangaha ari ingoma ya Roma, cyangwa se ari ubwami bwa Roma, ni ukuvuga ngo ni Roma. Kandi noneho hariya ko bigaragaza yuko ngo avuga ibyo gutuka Imana cyangwa se kwigeranya n'Imana, mu Cyongereza nibyo bita blasphemy, cyangwa se mu Gifaransa ni blasphemy, n'ubundi bigaragaza neza ko ni ukwigereranya, habamo kwigereranya n'Imana. Yesu ubwo yavugaga yuko ari umwana w'Imana kandi ari Imana, bamushije icyaha kimwe n'ikivugwa ahangaha cyitwa blasphemy, cyo kwigereranya n'Imana. Rero biragaragara ko ubu bwami bwigeranya n'Imana. Ikindi bavuze gikomeye cyane, mwibuke neza mu buhanuzi yuko iyo bavuze inyamaswa bisobanura ubutegetsi bw'abantu kuri iyi si. Rero icyo bavuze gikomeye ni uko ngo yahawe akanwa kavuga ibikomeye n'ibyo gutuka Imana, ihabwa no kurama ngo imara amezi 42, hanyuma ngo ibumburira akanwa kayo. Ni ukuvuga ngo iyo ibumbuye akanwa kayo, ibumburira akanwa kayo gutuka Imana ndetse no gutuka izina ryayo n'ihema ryayo n'ababa mu ijuru, ihabwa kurwanya abera no kubanesha, ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Noneho rero ngo 8, abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanzwe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye kuremwa ku isi. Urumva yuko ubu bwami bufitanye isano no kuramya cyane. Bagaragaje kurwanya abera, bazayiramya, yigereranya n'Imana, ibumburira akanwa gutuka Imana. Ni ukuvuga ngo biragaragara ko ni sisiteme ifite iyobokamana muri yo, kandi nk'uko babivuze, kandi iyo sisiteme iri i Roma. Ni ukuvuga ngo nta kindi rero, iyi ishushanya ubutegetsi bwa Kiliziya Gatolika y'i Roma, inyamaswa ivuga mu Byahishuwe 13. Ibyo ngibyo ndumva byumvikana neza. Kandi tugarutse no kubanditsi bagiye batandukanye, somye mu gitabo cyitwa ubusobanuro bw'ubuhanuzi bw'igitabo cya Daniel n'Ibyahishuwe 2e edition page 126 cyanditswe na A.L. Hans, uzasanga basobanura neza, bavuga ku bijyanye n'iyo nyamaswa. Igihe basobanuraga kuri iyo misozi 7, bagaragaje yuko iyo misozi 7 ubwayo n'ubundi nk'uko byanditse hariya, nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga, nk'uko n'ubundi Bibiliya ntagatifu yabigaragaje, ko n'abanditsi batandukanye barimo nk'uwitwa Horace, uwitwa Vigili, uwitwa Martial, uwitwa Cicero, uwitwa Propatius, abo bose ni abanditsi bagiye bagaragaza ko Roma ari umudugudu w'imisozi 7, cyangwa se ari umurwa w'imisozi 7. Rero nk'uko ijambo ry'Imana bigaragara riri kubigaragaza, nuko iyi nyamaswa iri mu Byahishuwe 13 igereranya ubutegetsi bw'ubupapa, ubutegetsi bwa Kiliziya Gatolika y'i Roma. Biragaragara neza kandi birasobanutse. Rero tukimara kumva uburyo ibyo bintu bisobanutse, uburyo inyamaswa isobanuye, muribuka neza yuko dufite nanone indi nyamaswa ya kabiri ivugwa mu Byahishuwe n'ubundi 13 uhereye ku murongo wa 11. Iyo nyamaswa nayo yavuzweho mu magambo runaka akomeye ntashaka gutindaho cyane, ariko uhereye ku murongo wa 11 bavuze indi nyamaswa ivuye mu gitaka. Ngo nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka, iyo yari ifite amahembe 2 nk'ay'umwana w'intama, ivuga nk'ikiyoka, itegekesha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere mu maso yayo, ihata isi n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe. Kandi ikorezo bikomeye, imanura umuriro uva mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu, iyobesha abari mu isi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya nyamaswa
ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa yari ikomerekejwe n'inkota ikabaho. Ihabwa kuri icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka ngo kivuge kandi cyicisha abatakiramya bose. Itera bose, aboroheje n'abakomeye, abatunzi n'abakene, n'ab'umudendezo n'ab'imbata, gushyirwaho ikimenyetso mu kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Aha niho ubwenge buri. Ufite ubwenge abare umubare w'iyo nyamaswa, kuko ari umubare w'umuntu, kandi umubare we ni 666. Rero ahangaha iyi nyamaswa ya kabiri, icya mbere kigaragara neza nuko ufite amahembe abiri, kandi ubwo ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama. Kandi noneho biragaragara neza ko iyi nyamaswa ngo yavuye mu butaka. Uko twabisomye neza mu byanditswe mu buhanuzi, ubutaka busobanura ahantu hadatuwe cyangwa se hatuwe n'abantu bake cyane. Rero biragaragara ko ubutegetsi bwaba bwaraturumbutse cyangwa bwaradutse, bukaduka bugahita bukomera mu buryo butunguranye, ariko kandi buturutse ahantu hadatuwe cyane. Ibyo ngira ngo byahita byumvikana neza, kubera ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni igihugu cyaje giturutse cyane cyane mu bintu bitandukanye, ariko cyane cyane mu akarengane kakozwe na Kiliziya Gatolika y'i Roma muri iriya myaka twabonye ari amezi 42, imyaka 1260 n'ubundi ivugwa mu byahishuwe. Hanyuma ako karengane kakozwe katumye abantu benshi bahungira mu misozi yo mu Burayi, muri za Alpe n'ahandi, ndetse abandi bake baza muri za Afurika, ariko benshi bahise bambuka bajya mu mugabane utarutuwe cyane, hari abantu bakeya cyane. Uwo ni umugabane wa Amerika. Biza gusoza bashinze ishyanga rya Amerika, nuko kubera ko bari ubwoko bw'Imana buhungiye aho ngaho, bisoza Imana inabahaye umugisha cyane, igihugu cyabo gihita gikomera, bahita bashyiraho umudendezo ukomeye mu bintu bibiri: umudendezo mu bya politike n'umudendezo w'iby'iyobokamana. Ibintu bibiri bitandukanye, biri separate, bitandukanye cyane. Ibyo bigereranya amahembe abiri: ihembe rya mbere umudendezo, iby'Imana, iby'iyobokamana, ndetse n'ibya leta n'ibya politike. Kandi nanone tukibuka ko iryo shyanga, urebye amahanga cyangwa se amoko asimburana ku ngoma, ni amashyaka abiri akomeye cyane: ishyaka ry'abademokarate n'ishyaka ry'abarepublike. N'ubundi ni amashyaka n'ubundi abiri. Ni ukuvuga ngo amahembe abiri rero arasobanutse neza ku mpande zombi, ku mpande z'ibya politike ndetse no ku mpande z'iby'iyobokamana. Kandi ikindi cya kabiri, nanone Amerika ikaba ihagarariye ubuprotestani. Ni ukuvuga mu yandi magambo, iby'ubuhanuzi buzajya buvuga kuri Amerika buzajya bunabivuga kenshi ku protestani, kuko ubuprotestani bwahungiye mu buryo officiel, mu buryo bugaragara, bwahungiye muri Amerika, hanyuma Amerika izamuka ari igihugu cya giprotestanti. Ni ukuvuga ngo rero ubuhanuzi bureba ubuprotestanti Bibiliya izajya ivuga, n'ubuhanuzi bureba Amerika bizajya bikoreshwa mu bya politike Amerika, mu by'iyobokamana ari ubuprotestanti muri ubwo buryo. Rero nagira ngo ibi bintu byumvikane neza. Inyamaswa ya mbere, nibavuga rero ngo igishushanyo cya ya nyamaswa ya mbere, ubwo birahita byumvikana ko igishushanyo cya ya nyamaswa yavuye mu nyanja, cyangwa se n'igishushanyo cy'ubuyobozi bwa Roma cyangwa se cya Kiliziya Gatolika y'i Roma. Noneho rero iyi nyamaswa hari ikintu bayivuzeho gikomeye, ariko ntabwo ibyo bayivuzweho byose, ni ukuvuga ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo ibyo yavuzweho byose turi bubisobanure mu buryo burambuye. Gusa icyo bayivuzeho ni uko izabwira abatuye isi kurema igishushanyo cy'inyamaswa yari yakomerekejwe n'inkota ikabaho. Icyo kikaba cyitwa igishushanyo cy'inyamaswa ya mbere. Noneho kandi kabiri, izaha icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka. Icyo ni icya kabiri izakora. Izakora igishushanyo cy'inyamaswa, izategeka abatuye isi bagikore kabiri. Nirangiza igihe guhumeka gatatu, noneho kivuge cyicishe abatakiramya bose. Noneho n'igishushanyo cy'inyamaswa kizabyikorera ubwacyo. Ariko noneho ya nyamaswa izakora n'ikindi gikomeye: izatera bose, aboroheje, abakomeye, abatunzi, abakene, n'ab'umudendezo, ab'imbata. Izabatera bose gushyirwaho ikimenyetso cya ya nyamaswa ya mbere mu kiganza cyabo cyangwa se mu ruhanga. Ibyo bizatuma hatagira uwemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite ikimenyetso cy'iyo nyamaswa ya mbere cy'ubutegetsi bw'i Roma, kabiri izina rya nyamaswa ya mbere, gatatu umubare w'izina ryayo.
ibyo nibyo bizatuma abantu bashobora gutunda, kandi iyo krize bigaragara ko turimo tuyigeramo neza mu buryo bukomeye. Rero bahise bavuga ngo niho ubwenge buri, ni ukuvuga ngo birasaba ubwenge. Ufite ubwenge aba ari umubare w'iyo nyamaswa, kuko ari umubare w'umuntu, kandi umubare we ni 666. Ndagira ngo mbabwire ko igihe Daniyeli nawe yabwirwaga ibijyanye n'imperuka, ari kubwirwa, amaze kubwirwa ubusobanuro, nawe yabyibajijeho cyane, ariko aza kubwirwa ngo abanyabwenge nibo bazayamenya. None ahangaha ngo niho hakwiriye ubwenge. Birumvikana neza ko Daniyeli igihe yavugaga yari ari kuvuga bino bihe dusohoyemo. Rero ubwo dukeneye kumenya ibintu bikomeye. Ese ikimenyetso cy'Imana ni iki? Ikimenyetso cy'inyamaswa cyo ni iki? Ikimenyetso cy'inyamaswa kugira ngo tucyumve, turahera ku kimenyetso cy'Imana. Bibiliya igaragaza neza ko ikimenyetso cy'Imana hagati yayo n'ubwoko bwayo ari isabato y'umunsi wa karindwi, samedi cyangwa Saturday mu cyongereza. Uwo munsi igihe abantu bawuruhuka, uwo munsi w'isabato wo kuruhuka, abantu bakawuruhuka, ibyo bigaragaza neza ko ari ikimenyetso cy'Imana. Ariko nanone ni ukuvuga ngo reka dusome amasomo amwe n'amwe. Isomo rya mbere reka dusome mu Kuva twihuse, igice cya 20:8 kugeza 11. Haranditse ngo wibuke kweza umunsi w'isabato, mu minsi 6 ujye ukora, aba ari ukoramo imirimo yawe yose, ariko wa karindwi niwo sabato y'Uwiteka Imana yawe. Ntukagire umurimo wose uwukoraho, wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa itungo ryawe cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu, kuko iminsi 6 ari Uwiteka yaremeyemo ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose, akaruhukira ku wa karindwi. Nicyo cyatumye Uwiteka umugisha umunsi w'isabato akaweza. Iri tegeko rya 4 niryo rivuga ku bijyanye n'isabato. Rero kandi ngo ni umunsi wa karindwi. Isi ya none yacuritse imibarire, ubu ngubu ku cyumweru basa naho batangiye kuhagira ku wa karindwi, kandi inyandiko zitandukanye zigaragaza neza ko kuva kera kose na bugingo n'ubu ari umunsi wa mbere. Imana yategetse ko abantu baruka ku munsi wa karindwi. Ezekiyeli igice cya 20:12, reka tuhasome. Maze kandi mbaha n'amasabato yanjye ngo abe ikimenyetso hagati yanjye nabo, kugira ngo bamenye yuko ari jye Uwiteka ubeza. Mbaha n'amasabato yanjye kugira ngo abe ikimenyetso hagati yanjye nabo. Bibiliya igaragaza yuko isabato ari ikimenyetso hagati yayo n'ubwoko bwayo, ni ikimenyetso cy'Uwiteka hagati yayo ye n'ubwoko bwe. Kandi umurongo wa 20 w'iki gice n'ubundi cya 20 uravuga ngo kandi mujye mweza amasabato yanjye abe ikimenyetso hagati yanjye namwe, kugira ngo mumenye yuko ndi Uwiteka Imana yanyu. Rero ni ukuvuga ngo Bibiliya igaragaza neza ko ikimenyetso cy'Imana ari isabato, ariko ntabwo ari cyo cyonyine. Hari ahantu Bibiliya nanone ivuga ku bijyanye n'ikimenyetso cy'Imana. Reka turebe mu Befeso igice cya 4 umurongo wa 30. Kandi ntimuteze agahinda umwuka wera w'Imana wabashyiriweho kuba ikimenyetso, kugeza ku munsi wo gucungurwa. Ahangaha aya masomo yombi aratugaragariza ikimenyetso cy'Imana ngo ni iki. Uruhande rumwe batugaragarije isabato nk'ikimenyetso cy'Imana, batugaragariza na mwuka wera. Ibyo birashaka kutubwira iki? Birashaka kutugaragariza neza yuko ikimenyetso cy'Imana kizashyirwa ku bwoko bw'Imana. Umwuka wera agomba kuza mu mitima yabo, agahindura ibijyanye n'imbere byose, akabitunganya, umwana w'Imana akaba yuzuye. Ariko noneho yarangiza, noneho akaruhuka isabato y'inyuma y'ibigaragara. Hanyuma ubwo umuntu w'Imana akaba ashyitse rwose. Ni ukuvuga ngo uyu muntu azaba afite ikimenyetso cy'Imana. Umuntu uzaruka isabato Imana iteganya, umunsi wa karindwi w'isabato, kandi afite mwuka wera mu mutima, bizaba ari ibintu by'ingenzi. Ariko umuntu uzaba afite kimwe muri ibyo, umuntu uzaba yubahiriza isabato nta mwuka wera afite mu bugingo bwe, azaba ari ikibazo gikomeye cyane. Uwo nta kimenyetso cy'Imana azashyirwaho, ntabwo bizaba byuzuye. Cyangwa se umuntu uzavuga ngo nakire mwuka wera, yarangiza akanga kuruka isabato, nawe nta kimenyetso cy'Imana cyuzuye azabona. Ubwo rero ikimenyetso cy'Imana kirasobanutse. Ubwo ni ukuvuga ngo ikimenyetso cy'Imana ni isabato mu buryo bwuzuye. Hanyuma rero, niba rero bimaze kumvikana, ubwo dushobora kumva neza usobanuro bw'ikimenyetso cy'inyamaswa. Rero ubwo ikimenyetso cy'Imana ari umunsi w'Uwiteka Imana yishyiriyeho,
ngo abantu bajye baruhuka kandi baramye Uwiteka. Nyine birumvikana ikimenyetso cy'inyamaswa nacyo birumvikana ko ni umunsi wo kuramya washyizweho n'inyamaswa. Urumva ikimenyetso cy'Imana ni umunsi Imana yashyizeho, twabibonye abantu bagomba kuruka bafite mwuka wera. Ubwo rero ikimenyetso cy'inyamaswa nacyo ni umunsi washyizweho n'inyamaswa, ariko birumvikana ko bagomba kugira bazayiramya n'ubundi bazaba bafite umwuka wa Satani. Rero ni ukuvuga ngo icyo ni ikinyuranyo gikomeye cyane. Kandi dusoma muri Daniyeli 7 umurongo wa 17 ndetse no 23, aho bavugaga ngo iyo nyamaswa izaba ubwami bwa. Ayo magambo mushobora kuyasoma. Bisobanura iki? Birasobanura ngo inyamaswa igereranya n'ubundi bwami. Twabisobanuye neza. Rero ni ukuvuga ngo ikimenyetso cy'inyamaswa ni umunsi washyizweho na ya nyamaswa, kandi twasanze ko igereranya ubutegetsi bwa Roma ya gipapa cyangwa se ubutegetsi bwa Kiliziya Gatolika y'i Roma. Rero ubwo umunsi washyizweho ni umunsi w'icyumweru, ariwo bita Sunday, umunsi w'izuba, umunsi bibukagaho ikigirwamana izuba bakakiramya. Rero ibyo ngibyo nabo ubwabo barabyiyandikiye yuko ko ku munsi w'icyumweru ari ikimenyetso cyabo. Dusomye mu gitabo mu nyandiko yitwa Catholic Record of London, Ontario, September 1, 1923, ni ukuvuga ngo ni inyandiko cyangwa se inyandiko Gatolika y'i London ya Ontario yo ku wa mbere Nzeri 1923, haranditse ngo icyumweru Sunday cyangwa dimanche birumvikana ni ikimenyetso cy'ubutware bwacu, ni ikimenyetso cy'ubutware bwacu. Kiliziya iri hejuru ya Bibiliya, niko bakomeje kuvuga. Kiliziya iri hejuru ya Bibiliya, kandi uku kwimura iyubahirizwa ry'isabato ni igihamya cy'uko kuri. Ni ukuvuga ngo bariyemereza ko ubwabo bahinduye, bimuye isabato, hanyuma barangiza bakavuga bati ikiruhuko tugishyize ku wa mbere, isabato tuyishyize ku wa mbere, hanyuma dimanche niho hahindutse isabato y'abantu, ariko nibo babyikoreye, ntabwo ari Uwiteka Imana wabikoze. Rero ngo icyumweru rero ni ikimenyetso cy'ubutware bwabo, isabato ni ikimenyetso cy'umutware bw'Imana. Urumva ni ibintu bibiri rero. Ni ukuvuga ngo ntabwo bigomba kurebwa nk'iminsi isanzwe gusa, ahubwo harimo ikibazo cyo kuramya, harimo ikibazo cy'urupfu ndetse n'ubugingo. Kuko twabonye neza ko hari abavuze ngo umuntu naharamuka aramye ya nyamaswa ariyo butware bw'i Roma, agashyirwaho ikimenyetso cyayo, ngira ngo aricyo mwumvise, aricyo dimanche, mu kiganza cyangwa mu ruhanga, uwazanywa ku nzoga ariyo mujinya w'Imana. Urumva rero ni ibintu bikomeye umuntu adakwiye gufata nk'iminsi isanzwe. Imana ibaha umugisha kandi ifashe buri muntu wese kubyumva. Rero ubwo turashaka kumva neza, none ubwo tumaze kubona inyamaswa n'ikimenyetso cyayo, mbese hari naho batubwiye rero umubare w'izina ryayo. Mbese ni iki umubare w'izina ryayo? Bibiliya ivuga iby'umubare w'izina ryayo ko ari 666 ku murongo wa 18. Mu igazeti y'Abagatulika yitwa Our Sunday Visitor, cyangwa se umushyitsi wacu wo ku cyumweru, yo ku ya 18 kwa 4 1915, handitswemo amagambo avuga ngo mbese inyuguti bavuga ko zanditswe ku ikamba rya papa ni izihe kandi zisobanura iki? Igisubizo: inyuguti zanditswe ku ikamba rya papa ni izi: Vicarius Filii Dei. Ni imvugo y'ikilatini isobanura ngo uri mu cyimbo cy'umwana w'Imana. Iryo ni izina twaba officiel ry'ubupapa, kandi nuriteranya umubare ni 666 mu mibare n'ubundi y'ikiromane. Va ni 5, i ni 1, muri kubibona hariya kuri screen. Ca ni 10, a nta kibara, na ara nta kibara, i ni 1, ugakomeza ukajyana iriya mibare, d ni 500, hanyuma e ni 0, hanyuma i ni 1. Urebye iyi mibare hano, izina rya mbere ribarama 112, izina rya kabiri ni 53, irya gatatu ni 501, hanyuma igiterano cya byose ni 666. Rero umubare w'izina ryayo ni uyu nguyu, ni 666. Mu bihe biri imbere tuzabasobanurira inkomoko y'uno mubare mu buryo bwimbitse cyane burenze. Ikindi kandi kinatangaje gikomeye nuko nubundi izina Abanyagiriki nabo bamwitaga nubundi naryo ribyara 666, Lateinos. No Lateinos bamwitaga Lateinos, umunyaratini. Ibyo nabyo bibyara 666, aho L ni 30, A ni 1, T ni 300, E ni 5, I ni 10, N ni 50, O ibara 70, S ibara 200. Ibyo ntabwo twabijyamo ni birebire cyane, ariko igiteranyo nacyo ni 666.
rero ubwo umubare w'izina ryayo urumvikanye, ikimenyetso cy'inyamaswa nacyo cyumvikanye, hasigaye kumva ngo ese igishushanyo cy'inyamaswa ni igiki. Kugira ngo byumvikane neza, ni ipica. Ni ukuvuga ngo igishushanyo cy'inyamaswa ni ukuvuga ngo ni ipica yayo. Mu yandi magambo, ni ikintu gisohoza nyirizina umugambi wa existence y'ikintu cyangwa wo kubaho kw'ikintu. Rero bihita byumvikana neza ko ahangaha iyi mpuzamadini niyo gishushanyo cy'inyamaswa kigomba kuzashingwa. Iyi igizwe n'abanyamadini bishyize hamwe, ariko iyi mpuzamadini yateguwe nande? Yateguwe n'ubupapa, kandi umugambi wabyo ni ukugaragariza abantu ngo ni ubumwe muri Kristo, cyangwa ngo Kristo yasabiye intumwa muri Yohana 17. Ariko mu by'ukuri umugambi wihishe inyuma wabyo ni ugukaza ubutware bw'ubupapa mu by'iyobokamana no mu bya politike, bigasohoza ikazwa ry'ubwami bukomeye bwa Antikristo ku isi. Kandi tuzi neza ko ari ufite uruhare rukomeye mu kuyobya abatuye isi no guhatira abatuye isi kuruhuka ku munsi w'icyumweru, umunsi washyizweho n'ubutware, n'ubwo butware umunsi utarashyizweho n'Imana. Isi rero iri mu kigeragezo gikomeye. Isi igiye kugabanakamo imigabane ibiri, abubahiriza isabato y'umunsi wa karindwi nk'uko Imana yashyizeho mu gihe cy'irema, ndetse n'abubahiriza icyumweru. Ni imigabane ibiri ikomeye cyane, kandi ni imigabane ikomeye. Bamwe bagana mu bugingo buhoraho, abandi bazabagana mu kurimbuka. Abazakurikira umuremyi wabo bakaramya umuremyi wabo bazabagana mu bugingo buhoraho, bazashyirwaho ikimenyetso cy'Imana. Abazakurikira Satani bazaramya ya nyamaswa ariyo Roma, bakumvira n'ibyo yashyizeho n'umunsi wayo w'ikiruhuko, nabo bazagenza gute? Nabo bazaba bari kugana mu irimbukiro ryabo. Rero ubwoko bw'Imana, niba mubyumva neza, ibintu birasobanutse kandi bigomba kwitonderwa. Ikintu gitangaje gikomeye cyane, wakwibaza ngo ni bande babarirwa mu mpuzamadini? Uretse ayo madini twavuze ya Gikristo, harimo n'andi madini atandukanye mu buryo butangaje. Abakristo bazi neza, bagira ngo ni amadini ni aya ngaya y'Abakristo, korali iragenda iririmbe, indi iririmbe, reka da. Ni amadini, harimo n'amadini ya gipagani. Mu mpuzamadini harimo amadini ya Gikristo, Abayisilamu, Abahindu, Ababudisiti, Abazoroasta, n'andi madini asenga ibigirwamana by'amoko atandukanye. Ndagira ngo mbatangarize ko harimo n'abapfumu. Mu kanya ndagira ngo mbereke neza, hano hari video, ngira ngo murimo murayibona. Ni video ikomeye yari irimo ipiburisita ibijyanye n'impuzamadini byagombaga kuba mu mwaka wa 2018, byagombaga guteranira i Toronto muri Canada, aho bari kubwira abantu muri 2018 uko bigomba kuzagenda. Bararitse abantu b'amoko atandukanye, ndetse bagaragaza n'abazaba bafitemo uruhare. Aho ngaho uri kubona neza, aho harimo bariya n'abapfumu, bariya n'Abayisilamu, bariya n'Abayisilamu, bariya n'abari mu gusenga bari mu mwuka, ubwo n'amadini ya Giprotestanti. Bose biragaragara ko bashyize hamwe, ariko mwibuke neza mwabonyemo n'abapfumu. Imagine reba, uriya ni umupfumu, arimo arabyina, urabona uko ameze n'ibyo yambaye. Rero nimutekereze iryo yobokamana rigiye kuza muri no minsi iheruka, abantu bagashyira hamwe, bagakorera hamwe. Ni ubwami bwa Antikristo bagiye kwimika mu buryo bukomeye cyane. Ubwoko bw'Imana, ndagira ngo mbabwire ko tugeze mu bihe bikomeye, kandi abantu bakwiriye kuba maso cyane kugira ngo batagibwaho n'urubanza. Muri cya gitabo cya A.L. Hans, ubusobanuro bw'ubuhanuzi bwashywe na Daniyeli, deuxième édition, page 126, hari aho bandika ibijyanye n'umwami muri babandi ngo batanu baraguye, undi ntarazi, undi gutyo. Ntabwo ndi bubijyemo cyane, ariko noneho ndashaka gusobanura kuno murongo uvuga ngo undi ntaraza, kandi ngo naza azaba akwiye kumara igihe gito. Baranditse ngo uwo nguwo agereranya urugaga rw'amadini yayobye yose, azashyira hamwe akunga ubumwe. Uwo mwami wa karindwi agirana isano na cya gishushanyo cy'inyamaswa kivugwa mu Byahishuwe 13:14. Icyakora ngo uwo mwami azamara igihe gito. Ndacyasoma, aranditse ngo tuzi yuko urwo rugaga rw'amadini, tuzi yuko urwo rugaga ruzahangwa isi maze kugera mu mahenuka. Ubwo ruzagera rugatangira kurenganya abazanga kwakira ikimenyetso cy'inyamaswa, bidatinze igihe cy'imbabazi kizashira, ibyago bisukwe ku bantu, Yesu aze mu ntambara ya Harimagidoni. Koko rero uwo mwami wa karindwi ntazaramba. Rero urumva neza yuko byari byaranditswe na mbere hose yuko urugaga rw'amadini ruzaza, ariko rukaza ku mahenuka y'isi.
kandi ngo uwo mwami wa karindwi rero ntazaramba, azamara igihe gitoya. Ariko ngo amadini namara kwishyira hamwe akabona imbaraga, abantu batekereza ngo ni ubukristo busanzwe, ariko ibi ngibi bigiye kuvamo imbaraga ikomeye cyane. Ahari Imana niduha umwanya, hari igihe twazasobanura tukagaragaza imbaraga ya gipolitiki impuzamadini ifite, uburyo ubu ngubu iri kugenda ifata imbaraga zirenze n'iza politike zo ku isi, ku buryo ni ubutware bwa gipolitike n'ubw'iyobokamana mu buryo buteye ubwoba. Kandi ibi ngibi nibyo n'ubundi biri kuganisha ku cyitwa New World Order cyangwa se Nouvelle Ordre Mondiale, isi igendera ku itegeko rimwe n'amabwiriza amwe n'umunsi umwe wo gusengaho n'ubuyobozi bumwe bugomba kuzaba buyobowe na papa nk'uko ibyahanuwe bibigaragaza. Rero iyi si izaba iri mu mwijima w'icuraburindi ku rwego rukomeye cyane. Intambara ikomeye igaragaza neza yuko iyo ubupapa bugeze ku manywa yabwo y'ihangu, isi yo ibigeze mu mwijima w'icuraburindi. Ubwo rero turi kubona neza ubupapa bugenda buhinduka bwamamara cyane, bugenda abisi bamaze kubutangarira, nk'uko byavuze twabonye neza ngo abisi bose bazatangarira iyo nyamaswa nimara gukira uruguma rwica, bavuge bati ninde ubasha guhangarira inyamaswa kandi ninde ubasha kuyirwanya. Iyo urebye reba biteraniro, urebye hariya muri Amerika ukareba ukuntu abantu bameze, ukareba hariya za Philadelphia mu materaniro, hariya mu miryango uko byari bimeze, urabona iriya video muri Amerika amashyi yari menshi cyane. Isi yamaze gutangara kandi yamaze kwemeza yuko mu by'ukuri biragaragara ko igisubizo cy'isi kiri ku nyamaswa yakomeretse uruguma rwica. Dore nibyo uri kubona hariya n'ahantu hatandukanye, hariya urabona imbyino ni nyinshi cyane, ibintu byakomeye. Urabona hariya dore ukuntu bimeze, ahageze mu cyubahiro gikomeye cyane. Ziriya video zose uri kugenda ubona zirakugaragariza uburyo ibyahanuwe bigenda bisohora uko Bibiliya bivuze umurongo ku murongo, ngo abantu bazatangarira iyo nyamaswa, ngo abantu bazatangarira iyo nyamaswa bati ninde ubasha kurwanya inyamaswa, ndetse ngo bazaba biteguye kwiramya mu buryo bushoboka bwose. Rero bwoko bw'Imana, ndashaka ko buri muntu wese aba maso kugira ngo abere maso ubugingo bwe, hato ikibazo kitazagenza gute, kitazavuka agatandukanwa n'Imana. Ndagira ngo twihute cyane, mu mugabane ukurikiyeho tuzagaragaza uburyo amadini atandukanye agomba gushyira hamwe kugira ngo akureho amategeko y'Imana. Ariko ikintu kigenderewe kandi gikomeye cyane ni ukugira ngo isabato y'umunsi wa karindwi ikurweho, amategeko y'Imana akurweho. Nibyo isi igendereye kandi ibigeze kure cyane, ariko Imana izarengera intore zayo, Imana izarengera amategeko yayo, kuko amategeko yayo ahoraho iteka ryose. Reka dusome ubuhanuzi bwavuze ku mpuzamadini, ubuprotestani uburyo buzitwara muri kino kibazo. Ese ubuprotestani buzitwara neza? Ellen White yahanuye ibyo ngibyo mu ntambara ikomeye, paje 443 na 445 mu gitabo cyitwa The Great Controversy y'Icyongereza. Baravuze ngo igishushanyo cy'inyamaswa gisobanura ubuprotestani bwahakanye buzakuza amajyambere, mu gihe amatora ya giprotestani azashakisha ubufasha n'imbaraga za leta kugira ngo bahatire abantu inyigisho z'ayo matorero. Turabona rero mu protestani ukurikiranye ibi byigisho, ndagira ngo ubashe guhuguka neza. Mu minsi iri imbere ibintu bijyanye n'impuzamadini bigiye kubayobora gukora amahano amayagwa aheruka, kubera ko mutigeze muhitamo gukurikira isabato cyangwa mutayimenye. Ariko umwanya Imana iracyafunguye kugira ngo mwegurire Imana ubugingo bwanyu, kandi noneho nimurangiza mwubahirize n'isabato n'amategeko y'Imana yose, mwegomeza kuyahinyura muvuga ko yabambwe Karuvari, mu gihe Bibiliya igaragaza yuko habambwe amategeko y'imihango, ariko amategeko y'Imana uko ari 10 akaba akiri urufatiro rw'ingoma y'Imana. Rero ndagira ngo usabe buri muntu wese kugira ngo iki kintu akitondere cyane kandi cye kuzamuhemuza. Kandi mu mwaka w'886 yavuze amagambo aboneka mu butumwa bwatoranijwe umuzingo wa kabiri. Yari yaravuze ngo ubwo amatorero akomeye yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu guhuriza ku rufatiro rw'inyigisho bahuriyeho bazemeza leta kugira ngo bashyireho amategeko yabo, noneho ubwo nibwo protestani bwo muri Amerika buzaba bukoze igishushanyo cy'ingenzi cy'ubuyobozi bw'i Roma, kandi abazanyuranya n'ayo mategeko bazahanwa n'ubutegetsi bwa leta nta kabuza. Rero urumva ni ibintu bikomeye, ndetse
hepfo gato nanone muri cya gitabo The Great Controversy cyangwa intambara ikomeye page 448 449 mu Cyongereza naho yavuze amagambo akomeye aravuga ngo mu gihe amatorero yifashishije imbaraga z'ubwo butegetsi bw'isi ngo ahatira abantu inshingano y'idini y'ubwayo, kandi nanone mu guhatira abantu kuruka ku cyumweru dimanche muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika byaba bihwanye no guhatira abantu kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Ndagira ngo mwumve rero bavandimwe aho ibintu biri kwerekeza, kugira ngo buri muntu wese abashe kuba maso kandi abashe kwitonda mu bintu akora. Njya nibuka uburyo impuzamadini ifite umugambi wa gipagani ku rwego rukomeye ariko abantu batabizi kandi bihisha inyuma, uretse kurwanya amategeko y'Imana. Ndibuka neza insanganyamatsiko mu mwaka wa 1961 mu huriro ry'amadini yose yabereye i New Delhi, ahangaha ni mu Buhinde. Insanganyamatsiko yawe yaravugaga ngo itorero rigomba guhinduka nk'isi uyu munsi. Itorero rigomba guhinduka nk'isi uyu munsi. Mu ihuriro rya 7 ry'amadini yose yabereye ahitwa Canberra muri Australia ku itariki ya 7 kugeza ku ya 20 z'ukwezi kwa 2 mu mwaka wa 1991 niho bahinduye insanganyamatsiko yabo rusange. Baravuga ngo ngwino mwuka wera uvugurure irema ryose. Ahangaha naho harimo ibintu byinshi byihishemo, harimo za evolution, harimo n'ibindi bitandukanye, harimo n'uburyo bwo gushaka guhindura iminsi y'icyumweru Imana yashyizeho hanyuma bigahinduka ku buryo bisoza dimanche ariyo yise umunsi wa 7 akaba umunsi witwa ngo n'uw'Imana. Ngwino uvugurura irema ryose. Kandi turabibona neza ko muri kino gihe n'ubundi Papa Francis abishyizemo imbaraga cyane, aho hagarutse ku bijyanye n'ibyaremwe, kugaruka ku byaremwe cyane mu buryo budasanzwe. Kandi mu minsi iri imbere nk'uko nzabibagaragariza, ndetse nk'uko kiriya kinyamakuru kigaragaza neza, murabibona, cyitwa Independent Catholic News, kirimo kiravuga ngo in September Sunday, baravuga Sunday of Creation will be introduced. Baragaragaza ko icyumweru noneho nk'umunsi wo kwibuka irema cyangwa se nk'icyumweru kirema dimanche, umunsi wa dimanche uzajyaho. Mu yandi magambo bazaba noneho bagaragaje mu rwego rw'isi yose ko bakuyeho isabato y'umunsi wa 7. Rero ndagira ngo abantu babitekereze neza, bareba aho isi iri kugana, hanyuma babashe kuba maso. Mu gihe twegereza umusozo w'uyu mugabane w'icyigisho, ndagira ngo nongere mbibutse amagambo yari yarahanuwe nanone na Ellen White mu cya 885 yaravuze ati ngo ubwo ubuprotestani buzarambura ukuboko kwabwo ngo bufatane n'ubutegetsi bw'i Roma, kandi igihe buzarambura ukuboko hejuru y'umworera bugasingira ibyo gusenga imyuka y'abapfuye, igihugu cyacu kizakoreshwa n'imbaraga y'ubumwe y'inyabutatu, kikamagana amahame yose y'itegeko nshinga ryacyo nk'ubutegetsi bushingiye ku buprotestani n'uburepubulika, maze kandi bagafata umwanzuro wo kwamamaza ibinyoma n'ubuhendanyi by'ubupagani. Niho tuzamenya igihe cy'umurimo w'akataraboneka wa Satani kizaba kigeze, kandi ko imperuka izaba yegereje. Rero ndagira ngo byumvikane neza, tubona mu buprotestani uko byari byarahanuwe ibi bijyanye no gusenga imyuka y'abadayimoni henshi na henshi byaradutse cyane, kandi igihe wenda tuzategura wenda icyigisho nabyo tubigaragaze uburyo bihagaze. Ariko ndagira ngo mwumve neza ko ibi byahanuwe neza, kandi amatorero muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamaze gufata kwiyunga ku itariki 31 z'ukwa 10 2017. Iki gikorwa cyararangiye, ndetse ubuprotestani bwishyize mu maboko ya Roma neza burundu. Ubuprotestani bitangazwa yuko buvuyeho ku mugaragaro. Rero ndagira ngo abantu b'Imana babe maso. Ndetse yarongeye aravuga ngo ubuprotestani buzarambura ubutegetsi bw'i Roma ukuboko k'ubufatanye bwa kivandimwe. Ubwo nibwo hazashyirwaho itegeko rirwanya isabato y'Imana yo mwirema. Icyo gihe nibwo Imana izasohoza umurimo w'inzaduka ku isi. Kubera ko ibyo bintu rero bigaragara ko biri gukorwa, biragaragara ko Imana nagiye gukora umurimo w'inzaduka ku isi, ariko kandi imperuka nayiregereje. Bwoko bw'Imana, ndagira ngo mube maso kandi mwitegure kugira ngo iki gihe kitazabatungura. Baranditse andi magambo akomeye cyane mu gitabo cyitwa Review and Herald. Umuhanuzi yaranditse ngo ntitubona uburyo itorero rya Roma ryashobora kwihanaguraho icyo kirego cyo gusenga ibigirwamana. Nyamara kandi iryo niryo bokamana ubuprotestani butangiye guha agaciro babikunze, kandi vuba aha Gatolika ikaziyunga n'ubuprotestani. Ubu bumwe ntibuzakorwa ari uko habaye wihinduka mu Bugatolika,
abantu barabyibeshyaho cyane kubera ko bashukwa ngo hari ihinduka ryabayeho. Ubumwe ntibuzakorwa ari uko habaye ihinduka mu Gatolika, kuko Roma itajya ihinduka na rimwe, ihamya ko itibeshya. Ubu Protestani nibwo buzahinduka. Ukwishyira ukizana kwabo kuzabatera gufatana mu biganza n'Ubugatolika. Iki rero cyarabaye. Ibyo ushobora kubireba urebye muri iriya video, urabona ukuntu bagiye basinya bahana ibiganza, guhoberana n'ibindi byinshi bitandukanye. Biragaragara neza yuko rero icyo ibyahanuwe byari byaravuze biratangaje, cyarasohoye. Bwoko bw'Imana, ndagira ngo rero abantu bagerageze gushaka uburyo bakwiyarura. Ibihe bimeze nabi, ibintu bimeze nabi. Ndagira ngo nsoze mbabwira ngo dukwiriye kuba maso. Ibyahanuwe byari byaravuze nanone umuhanuzi yari yarahanuye ku bijyanye n'inteko nshinga amategeko y'iby'idini. Turi kumva hirya no hino ukumva ngo havutse urwego runaka, ndetse no mu Rwanda havutse urwego rwitwa RIC, ngo ni urwego mpuzamadini. Urwego inzego zirimo ziragenda zishingwa hirya no hino, zikagenda ziha uburenganzira budasanzwe bwo kuyobora imitima, inama n'imisengere y'abantu. Ibi byari byarahanuwe rero mu gitabo cy'ibihamya by'itora umuzingo wa 2, haranditse ngo iyo mikorere y'ubugorozi bw'amahanga ishinzwe gushyiraho itegeko nshinga ry'amadini izaba mu gihe gikwiriye wa mwuka nanone wo kutababarira ndetse w'agahato wabayeho mu binyejana byashize. Amanama cyangwa inama zitandukanye, amanama y'abakomeye aziha amahirwe yazigamiwe Imana, maze basiribanga umudendezo w'umutimanama. Uzagerageza uwo ari we wese gusuzugura amategeko yabo azahanishwa gushyirwa mu nzu y'imbohe, guhunga akava mu bye, cyangwa ahanishwa urupfu. Niba ubupapa bufite ububasha bwo kongera gushyiraho amategeko yabwo, umuriro w'akarengane uzongera ukongerezwe abanga kubamba umutimanama wabo n'ukuri kugira ngo bemere ibinyoma gikwira. Baranditse ngo ariko rero ibyo biri bugufi gusohora, kuko Imana ariyo yaduhaye umucyo wayo, yatwerekaga akaga kari imbere yacu. Twazashobora gute guhagarara tukaboneka twera imbere y'amaso ye niba twirengagiza gukora ikintu cyose dushoboye kugira ngo duhishurire abantu umucyo? Ese twareka ngo basakirane n'ako kaga tutababuriye? Ibishungero biri imbere yacu mu rugamba rw'urudaca, ruzatuma habaho gushyirwa mu nzu y'imbohe, gutakaza imitungo yacu, ndetse tukabura n'ubugingo bwacu kubwo kurengera amategeko y'Imana azaba yasimbuzwa y'abantu. Mu bihe nk'ibyo politike y'isi izabona ko bikwiriye umunezero w'imbere wo kunezerwa amategeko y'ibihugu ko ari ingenzi kubwo gukunda amahoro n'ubumwe. Ntazajya hifashishwa ijambo amahoro n'ubumwe, kandi niyo magambo n'ubundi ari kugenda akoreshwa. Hariho iza peace summit zitandukanye zivuga kuri iki, ugasanga amadini niyo ari gukora bene nk'ibyo, amahoro ubumwe. Abanyapolitiki, abanyamadini ugasanga bahurije kuri icyo kintu, amahoro ubumwe. Ni ikintu kigunda gusubirwamo cyane, ariko ngo nibyo bizifashishwa mu gukuraho amategeko y'Imana ndetse no kurenganya abera. Rero ibyo bigiye kudusohoraho, kandi ndasaba ngo buri muntu wese yitegure. Ngo bamwe bazibwira ko ari itegeko ry'ibyanditswe ngo umuntu wese agandukira abatware bamutwara, kuko ari nta butware butava ku Mana, n'abatware bariho bashyizweho n'Imana, nk'uko biri mu Baroma 13 umurongo wa 1. Ibihamya by'itora mu gitabo cy'Ikinyarwanda umuzingo wa 2, paje 373 na 374, ayo magambo uzayasanga. Urabona rero yuko ijambo ry'Imana rigaragaza yuko ibintu byose byari byarahanuwe, kandi icyo gihe nikigera hari abantu bazajya bavuga ngo haranditswe ngo nimwumvire ubutware, haranditse ngo byavuzwe gutya, none ko batangaje ngo mureke gusenga musenge ku cyumweru, murabona atari ko bikwiriye. Biratangaje ko n'abadivantisi umunsi wa 7 harimo abayobozi bazavuga icyo kintu, baze bakangurira abantu kuruka umunsi wa mbere w'icyumweru. Ariko bwoko bw'Imana, waba uri umudivantisi umunsi wa 7 cyangwa utari we, ikigaragara nuko igihe cyarangiye. Ukeneye kwegurira ubugingo bwawe Yesu Kristo bigishoboka, ukeneye kwihana ibyaha byawe bigishoboka, ukeneye kubwishyira mu biganza bye kugira ngo akubashishe gutambuka mu bihe bikomeye cyane biri imbere. Imana y'amahoro idufashe kugira ngo buri muntu wese yumvire umuburo w'Imana, kandi abashe kwisubiramo neza, arebe uburyo yakwiyunga n'Imana, arebe uburyo yakwiyunga n'abantu, arebe uburyo yasubiza ibintu muri gahunda, arebe uburyo yakwiyegurira Imana mu buryo bwa burundu, arebe uburyo abe n'ibye byose bakwishyira mu maboko ya Rurema kugira ngo ikibazo gikemuke. Ndasoreza ku isomo rikomeye cyane nkunda
kubabwira isomo ry'urwa kabiri rwa Petero igice cya 3 umurongo wa 17 haravuga ngo nuko rero bakundwa. Amagambo ndayakunda cyane. Nuko rero bakundwa, ubwo muburiwe hakiri kare, mwirinde mutayobywa n'uburiganya bw'abanyabyaha, mukareka gushikama kwanyu, ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza. Icyubahiro kibe icye none n'iteka ryose. Amena. Turabakunda cyane kandi twifuza yuko buri muntu wese yamenya amakuru y'uko ibintu bihagaze. Ndabararitse kugira ngo muzakurikirane icyigisho tuzakurikizaho, aho tuzagenda tugaragaza noneho noneho ibintu bigeze hehe, aho tuzagaragaza uburyo ubu noneho intambara yakase iri gukatira mu bijyanye noneho ngo no kurinda ibyaremwe, ibidukikije, ibya rawudatosi n'ibindi bitandukanye. Ubu ngubu akaba ari byo byihishemo amategeko y'icyumweru yo guhatira abantu gusenga ku cyumweru no gukuraho amategeko y'Imana mu buryo bukomeye. Nabyo tuzabireba twitonze. Ndagusaba yuko niba wareba kino cyisho kuri YouTube ushobora gukanda aho hatukura kuri subscribe kugira ngo uzajye uko bije uzajye ubasha kubibona, kandi noneho ugakanda na kare iriya nzogera notification kugira ngo niba hari icyigisho kigezeho kabashe gusona, umenye yuko twashyizeho icyigisho ubashe kugikurikira. Kandi ushobora no kugenda ubyoherereza n'abantu, ushobora kubikunda ukabirayikinga ukabyoherereza ugasharinga n'abandi mu buryo bugiye butandukanye no ku mbuga zitandukanye no mu buryo butandukanye ubwo ari bwo bwose. Imana iguha umugisha kandi gushoboze kwitegura neza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amena. Reka rero mbere yuko nanone dutandukana twongere twiragize Imana. Data wa twese mwiza uri mu ijuru, mubyeyi udukunda, turagushimye uhabwe icyubahiro. Tugushimiye uburyo uduhaye iri jambo ry'umwuzo, tugushimiye uburyo udusobanuriye neza iby'impuzamadini ndetse n'umugambi ifite, uburyo iri ku rubuga runyerera cyane, ishingiwe mu kavuyo, ishingiwe ahantu habi cyane, irangije n'ubundi iri kwerekeza abantu mu irimbukiro, kandi ubwoko bwawe bwinshi ntabwo bisobanukiwe mwami. Turakwinginze cyane ngo ubusobanurire igikwiriye gukorwa. Turabizi mu madini atuzengurutse, turabizi mu madini menshi cyane hari abana bawe bagukunda kandi bifuza kugendana nawe, bagendera mu mucyo wabamurikiye uko bashoboye kose, ariko bakaba bataramenya umucyo ubijyanye n'isabato ndetse n'andi mategeko yawe, bataramenya umucyo kuri bijyanye n'ubuhanuzi twigisha, bataramenya imico itandukanye nk'uko wayihaye ubwoko bwawe bw'Abadiventisi umunsi wa 7. Turakwinginze cyane ngo bahumure amaso, turakwinginze ngo bahumure amaso, Mwuka Wera bamanukire, kandi wadusezeranije ko nibigera muri kino gihe uzagenderera benshi bakaza bakifatanya natwe, tugafatanya gukora ubutumwa buheruka. Rero usohoze isezerano ryawe. Kandi rero Abadiventisi umunsi wa 7 nabo niba ukurikiranye kino cyigisho, mwami yari amaze iminsi yarahuze, turakwinginze ngo umuhugure abashe gukanguka neza, amenya aho ibintu bigeze, kandi uwari uhugutse nawe abirimo mwongerera imbaraga. Dusukire Mwuka Wera udushoboze gukora umurimo uheruka, kandi uzadushoboze kurangiza urugendo amahoro, tuzagere mu bwami bwawe. Nibyo nisabira, nibyo nsabira Abadiventisi bose, nibyo nsabira n'abandi bose bari hirya no hino bafite umutima wo kugushaka, kugira ngo biyereke tuzabane mu bwami bwawe. Tukwambaje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amena. Imana ibahe umugisha, naho ubutaha. Urakoze.